murakoze madamu first lady ndibaza ko ireguru rubyiruko mukomeza kuvuga n'abana bacu ni barumuna bacu ni bashiki bacu haru rugero rutajyarungura cyane muzarebe imvura yaguye mu mashami y'igiti hasigaramo amazi y'imvura iyo ugiye munsi y'icyo giti biri inevitable ko yamaza kujojobera hari ikintu cyitwa soumission du peuple à l'autorité sinzi mu kinyarwanda na ko nakivuga uburyo abaturage barebera ntabwo mvuga kuvanga abaturage uburyo barebera ku bayobozi uburyo nabana barebera ku babyeyi ni nacyo cyatumye genocide buri ishoboka nuko yari genocide d'etat nicyo cyatumye ishoboka abaturage bibazaga ko ibintu abayobozi barimo gukora cyangwa barimo kubabwira ari ibintu biri smart ariko ntabwo ntekereza ko ngikintu bambwiye kuvuga no hari ikintu kijyanye na n'indangagaciro n'imyitwarire ikwiye kuranga umuyobozi yaba kiri mu nshingano cyangwa se atakiri mu nshingano kuko principe unity club ihame unity club yubakiyeho no kuvuga ngo n'ubuyobozi budasaza ariko iyo tuvuga ubuyobozi budasaza nubwo mubona unity club yatangiriye mu bagore baba ministere abagize gouvernement yaramanutse igera no mu mudugudu yongera ngo muziko hari amahuriro y'umwe n'ubwiyunge tujya tugira mu turere iyo yabaye duhamagara uwahoze ari burugumestere wa kera uwahoze ari konseye wahoze ba bantu ba kera bitaga mambore ba serire abitwaga bo muri serire ni ukuvuga ngo ni uko kuba umuyobozi mu buryo budasaza kuko nubwo waba utakiri ministere cyangwa waba utakiri meya nubwo waba utakiri guverineri hari ukuntu ukomeza kuba opinion leader komeza kuba umuntu w'intangarugero cyangwa se abandi bareberaho ni ukuvuga ko nicyo ngicyo umuyobozi rero tumwumve mu buryo bwagutse ntitumurebere mu bagize guverinoma gusa tumurebere mu bikorera tumurebere tubarebere mu rwego rw'abayobozi b'amadini tubarebere tubarebe mu buryo bwagutse tubarebe mu muryango n'umuryango ugira structure umuryango nawe ugira umuyobozi n'ibyitegeko ryacu rigenga abantu n'umuryango rivuga ariko indangagaciro bazivuze ni nyinshi buriya hari izo twemeranyijeho ariko hari n'ikindi kintu rebe ukavuga utari ku iki kintu nacyo cyaba indangagaciro bavuze ubudaheranwa radisirasi yabivugaga avuga ati hari n'ikindi bakongeraho cy'ubukotanyi ariko indangagaciro hari izo twumvikanaho hari n'izindi abantu batumvikanaho ariko ntabwo ntekereza ko araho ikibazo kiri ngewe rero ndatekereza ndashaka kuvuga ibintu nka bibiri ibintu nka bibiri ku bintu bireba umuyobozi yaba ari mu nshingano cyangwa se atakizirimo turasa naho twigenzura ni nko twigenzura uyu munsi self evaluation duhagaze gute vis-à-vis iyo mico y'inzaduka bavuze ariko ndashaka kuvuga nko ku bintu nka bibiri mbona bisa naho kimwe ni kuva na kera kirahari ariko ikijyanye no gukoresha ubuyobozi ubuyobozi iyo tubufite tubukoresha gute ibyo mu zindi ndimi bita ngo ni abuse of power gukoresha ubuyobozi nabi hanyuma wagenda mu nzego za leta ejo bundi nahoze ndimo kureba reports cyangwa raporo ya International Transparency Rwanda ivuga ngo ibintu bijyanye n'abantu bitwaje ububasha bafite ngo bahoza ku nkeke abakobwa n'abagore bayobora mu kazi cyangwa se abasaba akazi ibintu bene buriya bushakashatsi wenda bushobora kuvuga ngo ni perception cyangwa se uko ibintu bigaragara inyuma ariko dushobora no kuvuga ngo abanyarwanda baravuga ngo nta nduri vugira ubusa perception ishobora kuba atari reality birashoboka ariko bakavuga ngo nta nduri vugira ubusa ariko iyo urebye imibare batanze bagaragaje usanga iteye ubwoba ariko kugeza ubu nta muntu uravuga ko babeshye cyangwa atari byo cyangwa ari byo bahimbye ibyo ngibyo rero bibiri ibyo bijyanye n'uburyo dukoresha ubuyobozi n'ububasha twahawe n'ibyo ngibyo byo ku by'abahozwa ku nkeke ndabirebera mu bintu nka bine icya mbere ndimo kwibaza ni gute twakwiga ikintu cyo kunyurwa
kunyurwa simbizi kunyurwa ntidukoreshe ubuyobozi nk'inzira yo gukira vuba kandi byihuse twaba abanyakuri gute no kwirinda gutakarizwa icyizere cyo ni cyakabiri hari ikintu cyitwa discipline buriya iyobora ibintu byose jewe I believe in the power of the discipline ntabwo ari ibintu umuntu wese yareba ngo avuge ko discipline idahatse ibintu byose hari ibindi bintu umuntu abona bemeze nka extravagance ibintu by'iminsi mikuru ibintu by'iminsi mikuru isigaye mu Rwanda nabyo nibaza ko bimwe bitana hahoze cyangwa nibyahahoze ugasanga abantu barakabije umuntu afata roni yo gushyingura gute ariko ashobora kuvuga ngo okay ashobora kuba afite n'ubushobozi bwo kwishyura mu buryo butagoye umuntu turaza gusanga umuntu afata roni yo kugira ngo umugore wajye kubyarira muri Amerika kandi Faisal hari baje nekoroga nabyo birashoboka kubera ko umugore wa kanaka yagiyeyo ariko umugore wa kanaka wagiyeyo ntabwo uzaho yakuye ubushobozi nta nubwuzi niba ubushobozi afite bungana n'ubwawe so icyo ngicyo rero ndashaka kukivuga murasa biraza guhura n'ikintu cyitwa mu bayobozi usanga cyitwa ngo gihura n'icyo Dr. Bizimana yavuze gukunda ubuzima bworoshye ariko bidashingiye ku murimo iki cyo kunyurwa ntekereza ko ni byiza ko muri intambara turimo buri muntu wese agerageza gutera imbere no kugira ngo ahindure ubuzima bwe ave mu buzima arimo ajye mu buzima bwisumbuyeho umuntu ufite imodoka imwe abashaka ebyiri wendi yagendamo n'iyindi yinjiza amafaranga cyase niya madamu niba madamu adafite ubushobozi bwo kuyigurira abashaka kugira inzu ebyiri iyabamo niyakodesha hari na appetit de mesure umuntu areba Kigali City Tower mu biro bya leta akabona nawe yayubaka nabyo birashoboka ni icyemezo cy'ubwiyahuzi ufata ariko avec les risques désastreux so nje rero ngatekereza yuko gusa je dois nuancer mon propos kuko hari imwe byo njya mbona western minds cyangwa se bari abihugu bari abazungu hari ukuntu bibwira ko umunyafurika wese wateye imbere ababikomora mu bujura cyangwa ababikomora mu buryo budasobanutse ntabwo hakigamijwe ari ukuzirika abayobozi ngo badakira abayobozi nta muntu ubabuza gutera imbere fata imyenda muri banki nabo ngo bakore business cyangwa n'abafasha babo ariko muziko hari ibyo tubuzwa imirimo itabangikanywa bifite za limite hari uburyo amategeko abiteganya nagira ngo rero byumvikane neza abantu batumva ko wenda ari ukuzirika abantu cyane kuko kwiteza imbere ntabwo mbona ari ikibazo cyane ahubwo ikibazo n'icyo kintu nabonye cyo kwifuza kiri mu bayobozi bamwe na bamwe judi bamwe na bamwe hataza kugira umuntu uvana statement hano ivuga ko ibintu mu bayobozi byacitse cyangwa benshi ari abameze gutyo ntabwo ariko gye mbyibaza nibaza ko majorite abenshi atari abameze gutyo iki ngiki kirajyana n'ibintu navuga ikibazo nibaza ese byashoboka ko umuyobozi yanyurwa nibyo leta imugenera ikurikije hashingiwe ku mikoro yayo noneho akareka gukoresha ubuyobozi nk'inzira yamugeza ku bukire byihuse kuko abantu turabireba abakuru baraha hari ibintu kera ngarutse kuri ibi by'imirimo itabangika ngusanga abantu umuntu utamenye niba ari umukozi wa leta cyangwa niba ari umucuruzi ariko navuze ko umuntu atabuzwa gucuruza hari za limite ubu umuyobozi ashobora no kuba umunyamigabane muri company icyabujijwe ni ukuba kuba kujya muri management on a daily basis nta kintu kibuza umugore w'umuyobozi gucuruza ariko murebe umudepite hano afite umugore watsindi isoko ryo gusana inteko sizi uko twabyita niba hari ahantu inteko igomba gusanwa cyangwa umugore w'umuyobozi wa gereza agatsindira isoko ryo kugemurira gereza murumva ko hari ibintu bimwe biba bizana cya kintu cyitwa conflict d'intérêt abakuru bari hano hari ikintu cyitwaga ngo ninduruburi kera induruburi yari abbreviation y'igifaransa ubundi ni induruburi byavugaga ngo industrie de la brique au Rwanda urundi yari societe ibumba amatafari mu cyahoze ari Rwanda urundi hari ku gihe cy'ubutegetsi bwa Kayibanda noneho
abari ku buyobozi icyo gihe abaparimehutu benshi babyirundamo bajya muri ibyo bintu noneho nibyo bajyaga bumva ngo abantu umuntu wese ufite mururumba cyangwa utakora akazi kuko bikwiye bakavuga ngo ari mu ndururubure noneho bamaze kubijyamo byaje kuzama amatiku abanyamigabane barashwana bijya mu nkiko bimaze kujya mu nkiko indururubure bihinduka sinonime y'amatiku mu mbwirwa ruhame za kayibandi yavuga indururubure n'amatiku nibyo ngibye bavuga abakuru bari hano muze kubabaza barabizi byabayo ubu ngubu rero dushobora kuba tugifitemo indururubure n'ubundi ariko ibi ngibi ni ibintu ntekereza ko bya bifite amategeko abigenga kuko ibyo bintu byo gushaka kubaho mu buryo burenze ubushobozi bw'umuyobozi ndatekereza ko ari ikintu kibi cyane kuko ni nabyo bisunika abantu mu byaha ugasanga umuntu yagiye muri ruswa kunyereza umutungo wa leta ndetse ugasanga n'icyo kintu cyo kwigereranya n'abandi natari yabivuzeho abivuga mu buryo buri poli ariko reka yes yabivuze politely hari iyo umuntu abaye minister hariya mu rugwiro hari ahantu twajyaga duparika imodoka cabinet ya mbere ikirangira umuntu aritegereza akareba abagenzi b'imodoka barimo kujyamo ahita asoma ubwoko bwayo inyuma kabona handitse VAT akayireba agasoma VX JX R akabaza ababiza atari ko bitandukanira kamubaza cye nawe agahita yigura nta kwezi gushira atarayizana rwose ariko ikibazo ni ukumenya niba afite ubushobozi bwo kuyitunga kuko impamvu mbivuga nuko hari igihe twisanga icyo kintu cyo kwigereranya n'abandi ugasanga ukora akazi kamwe n'umuntu ariko mudafite ubushobozi bungana ndavuga ko his excellency aguha appointment ashobora kureba skills zawe akareba akavuga ati uyu muntu hari ikintu in terms of delivery yamarira iki gihugu none ugasanga ugiye kwigereranya n'umuntu ufite kariyeri y'imyaka 20 inyuma ye cyangwa ufite ritaje n'ubutunzi yakomoye mu muryango avukamo kandi wowe bitanga n'ubwo bushobozi utabufite bugeke mu gitondo bakakubwira ko nabana be biga muri Amerika wenda ari igihe umwana usanga bari muri Amerika wenda bakwanyira senjubaye nta makuru nta bifite nawe ugakodesha paritoma muri Amerika ukohereza y'umwana ibintu iyo bitangiye kukunanira none ugakoresha na cya cyubahiro cy'ubuyobozi umuntu ari umuyobozi hari igihe ajya muri banki ubwo akarega agatuza ibyo bikaba ari garanti banki ikamuha amafaranga banki imuhaye amafaranga irayamuha bo noneho ubwo iyo utangiye kurya amafaranga utarinjiza uba urimo uragenda ujya mu isayo y'imyenda iyo rero umaze kwisanga mu isayo y'imyenda nibyo bikujyana muri ya migirire na bya byaha bishobora kuzatuma ribu ikora ibyo bita visite do kurutuwazi wawe so ibi ngibi ndatekereza ko na bitindaho cyane ariko abahanga mu gucunga amafaranga yabo bavuga ku buryo bwiza bwo kubaho ari ukubaho munsi y'ubushobozi bwawe kuko ibintu byo kurya buri faranga winjije donc ukarya iryo winjije n'iryo utarinjiza hari umuyahudi wajyaga ambwira ngo abirabura iyo twinjije 10 turya 12 bo bakinjiza 10 bakarya rimwe bakabika 9 so ibyo ngibyo rero ntekereza yuko nabyo bidakwiye kuba ari imyitwarire ikwiye kuturanga kuko ntekereza ko ari ikibazo ikindi cya kabiri nagira ngo mvugeho ni ikintu cyitwa ubudahemuka no kwirinda gutakarizwa icyizere ese indahiro abayobozi dukora tuyihakahe gaciro nge ndeba ejo bundi turimo kuvugurura constitution nibwo nange naje gufata ngo rika aya magambo avuga iki ukajya ufata ijambo rimwe ukarisesengura ukareba ukarahirira kutazakoresha ububasha uhawe mu nyungu zawe bwite bikunda kubera hano muri twe hari ababisiga ahanga kumwe baterero y'amadarapo yarara aha nabyo bakabijyanana n'idarapo umuntu akigenda hanyuma izi ndahiro zirateganywa mu mategeko rya bitegeko nshinga ngingo umuntu yazivuga 63/2018 mushobora kuzireba ziteganya ko abayobozi barahira mbere yo gutangira imirimo yabo hanyuma bemerera abanyarwanda ko biyemeje kuzarangwa n'imico myiza
kubahiriza inshingano bahawe mu myanya y'imirimo barimo. Ni ukuvuga ko rero iyo umuntu atangiye gutakaza icyizere biba ari ikibazo, kuko ejo bundi His Excellency muri biro politiki ya RPF yavuze ikintu, yagarutse ku kintu cyitwa icyizere. Icyizere ni ikintu gikomeye, ntekereza yuko umuntu aba agomba kubaha indahiro yarahiye no kudatatira igihango yagiranye n'igihugu. Ikindi rero navugaho n'ikiriya nahoze mvuga, icyitwa mu nzego zitandukanye mu bikorera n'ahandi, hari icyo kintu ngo cyo guhoza abantu ku nkeke ngo babasaba imibonano, mpuzabitsina. Iki kintu muri survey yabaye muri mu bushakashatsi bwa TI baravuga ngo 70 hejuru ku mibare turebeye kuri za statistique, ngo 75 hejuru ya 75% kwijana by'abantu basaba akazi bahura ngo bahura n'icyo bavuga ko bahura n'icyo kibazo. Wareba imibare mu nzego za leta uhereye muri local government hari 37% dukurikije statistique batanze. Muri private sector bo biravuze ubuhuha ni 57%. Waza muri za mu nzego zishingiye ku nibigo bishingiye kuri za ministere barazamuka bakerekana imibare, naho ugasanga biri nko kuri 21%. Wajya muri za ministere ubwazo 19%. Ariko basanga za kazi ba reported cyangwa zimenyekana zikaba ari 9%. Impamvu umuntu yayibona nuko umuntu abayanga ko bimenyekana agaseba gutakaza umugabo we, gutakaza akazi se. Ariko ibi ngibi nanone je douane wanse mon propos, nta bantu bakuye kuba bikika mu kiza ngo babe babeshyira abandi, kuko hari nk'umuyobozi twaganiriye arambwira ngo iyo ngeze muri bya bintu byitwa performance evaluation, muzi ko hari za evaluation ziba ku bakozi ba leta, aravuga ati hari abantu nitwararika kugira ngo batazagira inkururire ibibazo. Ni ukuvuga ngo uwo muntu ari kuri risk yo kugumana umuntu uri incompetent kugira ngo atazagira icyo amubeshyera. Ibyo ngibyo nabyo ni ibintu abantu bakwitondera, kuko icyo nzi kigaragara nuko sexual harassment ibangamira uyikorerwa kandi kamutesha agaciro ubwabyo. Ntekereza ari uko rero nabyo atari imyifatire ikwiye. Troisième point, ndayivuga ku kintu kijyanye no kuba umunyakuri no kudahishira ikibi. Mukuru w'igihugu aheruka kuvuga ikintu yise conspiracy in silence. Conspiracy in silence cyangwa sibyo bita solidarité négative, guhishira ikibi cyangwa gukora ikibi, guhishira ikibi, kumenya uwagikoze ukabigira ibanga, no kuba umunyakuri. Za discours tuvuga abayobozi, hari ubwo uganira n'abaturage cyangwa umuyobozi runaka yabarimo kuvuga undi akabara ko bwati ibyo ni igipindi bitwara abamenye. Ibyo bintu byo gutakarizwa icyizere n'abaturage ubwabyo mbona ari ikibazo. C'est un fléau, ni ikibazo. Ku buryo rero ntekereza ko amadiskuru n'imbwirwa ruhame zitanga ubutumwa butandukanye n'ibyo umuyobozi yemera muri we cyangwa ibyo akora ubwabyo bishobora gutesha ubuyobozi agaciro. Hari ikintu cyo kutavugisha ukuri, kubeshya umuntu akabeshya abana, hari n'abantu babeshya abana babo umushahara wabo kungana, hari n'umuntu ubeshya umugore we. Tuvuga ko ubuyobozi butangirira mu rugo, umuntu ubeshya umugore we yabeshya n'igihugu, nta nubwo mbitindaho rwose. Hanyuma hakaba n'ikindi nyakuba fast ready nagira ngo ngereho cyo cya discipline navugaga. Discipline niyo iyobora ibintu byose buriya. Buriya dufite ukuntu twese tukunda amafaranga ngo tubeho, ariko byaba ubuyobozi byaba n'amafaranga, gutunga amafaranga ubwabyo bisaba kwitegura. Kuko iyo bukire bukuguye mu ntoki ugatunga amafaranga utariteguye ubwayo niyakurangiza, uhita ujya muri za extravagance twavugaga. Iyo ubaye umuyobozi utiteguye nabwo ushobora gukora dega. Ibyo ni ibintu ntekereza yuko ubwabyo nabyo abantu baza kugira icyo babitekerezaho cyangwa babivugaho mu biganiro tuza kugira imbere. Hanyuma ndangiza ndagaruka kuri cya kintu cy'iminsi mikuru twavuze. Iyo minsi mikuru gushyingura ikiriyo hari ikiriyo no gushyingura, hari ubukwe, hari za baby shower, hari za bridal shower, hari abakobwa babona batari proud wabo simbizi uko bigenda bakajya kumufatira irembo mu gisharagati cyangwa kwa tante.
hari ibisharagati bibari yakwirebera n'ahandi nabyo ni business kandi rinjiza nta kibazo mfitanye nabyo ariko bigenda gute kugira ngo umukobwa yumve adatewe ishema ni wabo kuko gufata irembo bifite icyo bivuga bafata irembo wanyereka none ugasanga ibi byo kureba ugasanga hari pati babatirishije umwana umuntu w'umuyobozi akagira umuntu uzangwa akamutwerera miliyoni 5 ngo kuko umuyobozi yabatirishije umwana ariko bari piège n'investissement avec obligation de résultat donc ibi byose rero ni ibintu bihari ariko hari ikintu kivuga ngo madame first lady yakivuzeho n'umukuru w'igihugu yakivuzeho ejo bundi muri biro politique nabonye mu myanzuro harimo icyo kuvuga ngo imvugo ibingiro imvugo ibingiro biragaruka national leadership retreat twagiye tugira azagabiro umushyikirano kongres za RPF za biro politique izindi nama tugira forum nkizi kuvuga ngo imvugo ibingiro bigeze ku kihe gipimo ariko navuze ngo ibi bintu ntago byacitse rwose niyo mpamvu mvuga ngo piège de généralisation cyangwa de généraliser yo kuba ko muri rusange ibintu bigenda nabi ntekereza yuko ari ikibazo hakaba rero nabiri ibyo ngibyo by'amakwe bavugaga hari icyo natari yavuze ngo kujya mu kubaka relationship hari byo na honorable leader yavuze mu kindi kiganiro twagize nabantu bavuga ama divorce menshi n'ingozi hari ubu ngubu hari ikintu kijyanye nuko mariage yabaye financial contract cyangwa se yabaye kujya murashirebamo bundi kera gushaka mu muryango ukomeye ntacyo byari bitwaye byari no gushaka amaboko ariko hari umuntu ureba mu muryango giye gushakamo akareba icyo umugore azinjiza ku kwezi noneho abantu bakagenda bakubaka ikintu kimeze nka nkishyira hamwe cyangwa cooperative yo kwishyura loni z'amabanke bakakiturugo iki ikintu cyonyine gishobora kuko hari n'igese ugasanga umuntu seriously yafashe n'umuntu udakuje standards z'uburanga keneye ariko akavuga ati uyu muntu azamfasha kwishyura loni za banka noneho urugo rugo ntirushobora kurama nta donc nta nimunabitindeho noneho turimo turareba tukavuga ngo ese ikintu cyatuma abantu bubaka no kuba abantu bakundana no kuba abantu bubahana umwe afite yundi kizere no kuba abantu bizerana love trust and mutual respect nibyo bintu bitatu nge mbona ariko iyo urugo abantu barwubatse gutyo dero de pari ibintu biba byamaze gupfira mwiterura kuko nemera yuko gushaka umugabo cyangwa gushaka umugore bitandukanye no gushaka sponsorship gose umuntu ushaka kumutera nkunga nta kuye kubyiteranya no gushaka urugo gushaka umugore cyangwa umugabo kuburyo ntekereza ko araho ibintu byose bipfira nkaba rero nagira ngo ndangize mbashimira madame first lady ariko abayobozi muri make imyitwarire dusabwa byinshi ariko ni gute ubu buyobozi na nyuma y'inshingano gukomeza kuba icyitegererezo gukomeza kubonwamo intangarugero byakomeza turaza kubiganira wenda mu matsinda yagutse ariko niba mwitegereje neza muraza gusanga ibinogo abagabo turimo kugwamo ari ibinogo nka bitatu ni kashe ruswa cyangwa kunyereza ni ibi by'igitsina ndavuze ni ibintu byo gukunda ikuzo n'icyubahiro nibyo bitatu nibyo binogo umuntu uyobozi washobora kubyirinda rwose ntekereza ko yaba ari kuri top ariko nkaba mvuga ko wenda turaza gukomeza tuganire ariko muri make ni izo piège mbona dusa naho duhura nazo nk'abayobozi ariko koko nkaba nemera yuko ire plus kweta cyangwa se igihe kirageze cyangwa se cyararenze kugira ngo imvugo ibingiro murakoze madame first lady.